Biriya bintu ni ibintu ni byenda gusetsa. None se ko bafashe Kongo imyaka ingahe ari bafandeka bari bayiyoboye hariya, kuki batubatseyo urwibutso rwa genocide? Ubwo Bufaransa kuko ni ukwagura genocide. Oya rwose, ikibazo izi mpunzi Perezida Kagame nabyo mu bintu ngo amaze igihe adiringamo nazo ngo zirimo famille Habyarimana. Ariko se ko yakandiye kuri Rusesabagina, wakumva ngo Ubufaransa, Emmanuel Macron ari kwishakira amabuye koko? Ibintu twizeze Perezida Kagame ko bishoboka. Naho reka ibindi Harya ibyiza byose muri Kagame bikwiyera harya pepe niwe ukwiye si icyo ni cyiza, nanjye mu mbabarire. Urabona ikintu kimwe ngiye kubwira. Nora na first lady wa Habyarimana, Agatha, umukecuru, niyo bamukatira urwo gupfa ntabwo yaza gupfira mu Rwanda. Niyo bamukatira gufungwa burundu ntabwo yaza amageragere. No kujya mubyumva ngo arafunzwe, muzaba bigenze gute se? Byonyine Kabuga ntabwo mugeze no kumukoraho gutya. Arinze asaza. Haukubaliwe, tosobola, tosobola, tosobola. Arinze yisaze. Tosobola. Ese bavuga ngo yapfuye nabi? Aka Kabuga rwose arisaziye. Yari muri hoteli. Imyaka 93. Mabusi imeze nka hoteli. Ahabwa buri kimwe akeneye. Kila kitu. Umuryango w'umusoro uko wishaka rwose, ibintu byose. Yasize n'abacuriye aho bati: "Ibyo mwakora mufa Kabuga, mujye muri utwo dukontineri twanjye two kumuhima mbara twe mwivurugutamo." Bahise bashyiraho polisi zakoreye batangiraga ibyangombwa byo gutwara ibinyabiziga. Iriya ni amazu ya Kabuga, iriya niyo Kabuga yenyewe. Kabuga rwose muzabyemere rwose ko Kabuga yabakoreye umuti none se Ntabwo ari ibyo gusa, Kabuga no mu ntambara bagiye mu masitowa ye banywa amata barahaga. Inzara yari yamaze inkotanyi, bafata amata, amafu, imiceri yose baraterura barajyana. Buri kimwe. Buri kimwe cyose bamerera neza, bamererwa neza kabisa. Ariko barangiza ngo Kabuga ngo ari umuterankunga rya jenoside. Ngo yaguze amajyambiya. None si inzu yiwe kari inkotanyi ziri kwiciramo abantu? Inkotanyi se Hari abita ngo ni muri ngo wa Kabuga muri transit, si inyubako ya Kabuga? Safe house zabo. Ubwo se ni induru utundi? Safe house zabo ni nyinshi, ntago aho bakubitira imisumari namwe bajya bafite amabagiro menshi bariya batipe, ntago bariya bafite amabagiro menshi. Utekereza ko bagiye kujyana ikami ukabona bakujyanye Kagugu. Ariko korari nkunda cyane yaririmbye ngo uko wagenje niko uzagenzwa. Cyokora icyamfasha, okay, simbi Imana imbabare, ntekereje nabi, uzi nari ntekereje, navuze nk'ubu ngubu bakagenda bagaselectinga bariya bicanyi bose, bakagenda bafatamo imfura zabo cyaba ari n'igikobwa bakabifata, bakabizana nawe bakabigera ku rupfu, cyangwa ugafata video barimo kubikinja bose uko bari hariya buri yose gatsiko, bakavanamo ibihungu byabo n'ibikorwa byabo bakabishyira hariya ku mwobo. Ya funi bakubitaga babihonda, barangiza video bakayibaheza ngo dore icyo twabakoreye, akantu keza akebo kajya kwa Mugarura, bahita badata baraduheye kure kandi barira buriya di. Emva di ayuyu, umwicanyi niwe muntu uba uzi kurira kurusha n'abandi bantu bose. Wabonye Niwe lisiti uzi kwactinga wabonye amashusho innocent kurusha abandi bantu bose babaho. Uti nabonye? Crackdown yayindi ishinzwe gushimuta no kubica. Nabonye amashusho mbonamo abantu nzi, abana bambwiye ngo abo ngo ni umwana wo kwa runaka, ngo nawe yabaye umwicanyi di, hano tusigaye tumutinya no kuza mu rugo, nirahira. Ayiwe. Ngo yagiye muri crackdown, ngo nibo bashinzwe gukubita amafuni, kunyonga, kwica, kugutwara bagutumye, bavuga ngo muzana ari intumbi kuva iwe, bagenda bagukuriye. Nibo bishe Karasira Aimable, imodoka iraza igapakinga bakakurangiza no kujugunya intumbi muri noza muri ambulance bagatwara kwa muganga. Ni ibyo. Umuntu wica uyu muvandimwe aragira ati: "Abanyarwanda turacecetse, ariko si uko tutabona ibibi leta y'u Rwanda idukorera, turabibona." Niba nawe urabireba. Ubu turi nk'isenene ziri mu Mu icupa. Ziri mu gacuma, ubwo ni nko mu icupa, nk'uko Kagame yabyivugiye, yabivuze. Reka mbabwire, bariya bahungu bo, urabona abantu badukunze kudutuka, abo bahungu abo bose bafite famille zabo. Ose ugize ngo ubu aba bana, tuvuge urugero, abo abageno bashinzwe kwica, ubwo ibyana byabuze ngo ntabwo bibizi ko ba papa babo bari barukaraba nkaba? Barabyumvise, baranabitekereza, bamaze gukura. Hari n'ahantu batagomba no kujya kuko hari abantu bahita bakanyuruza. Direct. Barabizi. Sinakubwiye koroneri umwe yigeze kuza kuri bariyeri? Sorry. Umusirikare yanga ko atambuka, avanayo pisito. Apa! Aramwica, amwica murumuna we arabimenya, ari akana gato k'agahungu, karagenda gakora kiga hotereje, karayirangiza, gafite kuzihorera kuri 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 koroneri w'umubogari mwiza cyane. Kana kagenda gakora stage kwa Rando, kamenya aho akunda kunywera n'aho agomba gukorera ibintu byose. Akana gakoresha ifaranga, karangije kamupoisoninze, yapfuye n'imyijima aruka ibiki. Ni ukuvuga ngo Kandi kamakinga sure ko famille ye ibimenye nyuma y'igihe. Njye nabyarambabaje, iyo bagira ngo kabimumenyesheje arwaye, akirimo kumva arimo "Ndapfuye." Amahita umva nawe sha uko abandi bapfaga bataka bavuga "Muntesheje famille yanjye, ndapfuye koko." Ni rwose uko wagenje niko uzagenzwa, byanga byakunda abantu bo Buriya umuntu ni inkundi. Jewe umuntu wese w'ibiganza byose bijajaba amaraso, mwe mwatekereza ngo kwica abantu benshi niko kuzaramba ku butegetsi, ahubwo mwarimo murimbura n'abana banyu. Ubwo abana banyu ntabwo bafite ahantu bazanywa amazi, bazahorana n'aya mesikotis, bazahorana n'abo bose barinze. Noneho nta no mwe mushobora kuvuga gutya mugatekereza ngo tutorereba Kagame. Reka, ntabwo ari Kagame gusa. Abo bajenerali, abo bose bande ba senior officers ba kano bande bose, abantu bafite ubona utambuka bavuga "Eh, afande, afande, eh, afande, twaraburanye." Kumbe umuntu aba kugenda runono, bavuga ngo reka bihinduke sha. Kandi umuntu ntabwo arabyara umwana w'umuhungu, akamubwira ati "Ngo niwe waduhekuye, mwana wanjye, uramenye urebe nuburinda uzica umujyi." Umujyi ni icyana cye. Nuhusha inda wica umujyi. Nimba mbyumvishe neza, bano bantu bari gutumwa kwica n'ababatuma kwica, isaha n'isaha abana babo cyangwa n'abandi bantu babakomokaho baba bari muri risk iteye ubwoba. Mbi cyane. Mbese bo ubwabo niba bashobora kuba bafite umujinya wa Habyarimana, bakavuga ngo uriya mwana wa Sekibi ntabwo akwiriye kuyobora u Rwanda. Nubwo atari Sekibi. Nubwo atari we. Ntabwo ari Sekibi rwose. Umwana kandi ubwabo mu kanwa kabo bajya bavuga ngo none se ngo icyaha ko hari gatozi, barangiza bakavuga ngo umwana wa Habyarimana shangu ni ikibazo. Ese Habyarimana kuba baramurashe nicyo kibi cye? Gere mu gerekana n'umwana numva ikibazo. Leta y'u Rwanda imeze, hari ikinyamakuru kize kwandika kuri Kabila ngo Kabila ameze nka cya gikoko kirya ibindi cyo bajya kukirya kikishaririza. Ndabona ni bo bariya u Rwanda, iyo leta y'u Rwanda ukuntu imeze, RPF ni igikoko kirya ibindi cyo bajya kukirya kikishaririza. Noneho bazi no gufata isoni bakazihindura umujinya, ko ntabwo bakumvise. Ako kantu ko gufata isoni ukazihindura umujinya. Ibyo ni ibintu kuvuga ngo nibyo ngiyo uyu muntu yamavuga, ni ukuvuga ngo bariya batipe bose ubona bari muri guverinoma, bono basupportinga, batayipinga, bandika, bagira iki basubiza, abo nibo nakubwiye, ni ba bandi udashobora kwicaza ku ntebe y'ishuri, ni ba bandi tudashobora kuba twahugura, ntabwo ari ba bandi dushobora gukangura. Hari abantu batatu nkunda gusubira mu kiganiro. Hari umuntu ubuze ubwenge ariko atanabizi ko abubuze. Uyu ni uwa mbere. Hari undi nanone ushobora gutoza akamenya ubwenge. Noneho hakabaho n'undi wa gatatu, hari abangaba batayipinga, ushobora kuba adafite ubwenge, niwe wamwigisha bingana iki adashobora gufata ubwenge. Uwo nguwo ni wa wundi ushobora kwisiga amazirantoki, agatambuka mu bantu yidayinga, yumva ari umuniga wa danger, yumva ahumura isi yose, kandi yanukiye abantu kubera amazirantoki. Sasa uwo nguwo ntuzirwe ukora iki umwigisha. Ariko uyu nguyu utazi ko afite ubwenge, ubu uramukangura akamenya ubwenge. Ariko nanone wa wundi ushobora gutoza akamenya ubwenge, uwo mushyire ku ntebe y'ishuri umwigishe akanguke. Abo ni abantu batatu. Sasa aba ngaba batayipinga, we uri ikigoryi, uri ibiki, uri nenene, ntabwo uwo nguwo acyana naye, kuko afite amaso ntabyo abona. Nk'ubu ngubu turimo kuvugana aha ngaha, abana bavanye kwa Kabuga bakabajyana Rusizi, barimo kwikirwa Rusizi, intumbi ziri Rusizi, intumbi z'abana barimo gupfira Rusizi. Tureke bariya bana 100 mwikiye Nyagatare, hari gufata uriya paso Kagitumba yose, ufate Kagitumba ugeze uriya Bishorogoto, uve Rwebishorogoto uze za Nyagasinga iyo hose ujye za Tabagwe, uve Tabagwe ujye ubone simbutse za Rwamatunguru, Tabagwe ujye nuza hiriya hose iyo border Ziba hose. Ahantu hose umuntu ashobora kwambukira ajya Uganda akora deal zose. Abo bana bose bamaze gupfa 101, bamwe babonye amayitsi zabo, abandi ntibaraboneka. Undi yari afite se wo mu kajorite. Se yakubiswe na fagasi, imumena amaso. Ise, papa we yari umusirikare wo mu demob, kubera gusezererwa kubw'imibereho mibi arapfa, asiga akana kandara aho ngaho. Ako kana kaje gukurakuramo, none karimo gashuruke kajya mu Bugande, kakazana utudiru, kakazana nako kwiyiya kwiya ni bimwe nese muhungu nucyomoro nagurisha urumogi. Noneho bagashaka uburyo bakora iki, bakwirwanaho. Bagafashe, bagasanze mu mufuka kapfuye, barabica, bica nabi, bakajugunya ari igifuka. Ayowe. So, abo ngabo nibo bakunda igihugu. Mwe mukajya muri comments mugatangira kututuka nyina zimbwa. Mwebwe hamwe n'atadabu mwe murimo harapfa abana ba Afurika, abana b'Abanyarwanda baricwa. Ibi tuvuga ntabwo ari impimba, ntabwo ari kwanga iyo guverinoma yanyu. Turavuga ibintu biriho bikorwa. Sasa twabivuga mukaturakare ngo Robert mumubitsemo iki, mugende mu mwiki. Mu kanwa kanyu habamo kwica gusa. Umwe wabica, ariko ubundi uwabica, ariko ngo mwarize. Umuntu se ariga arangiza ubumuntu neza neza neza, akagenda bukamuvamo. Hari umwana twarimo twari ndimo ya naririmbye ejo bundi mvuga ngo ubundi injiji yize irutwa n'injiji itarize, ariko iragira ihene, noneho ikaziragira neza, nijijgunye hehe? Ku manga. Nako injiji zize nizo zirimo guhungabanya u Rwanda. Uzi injiji kuko ni injiji ikiga kandi ari injiji. Kwiga no gukuraminga, no gufata ibintu bikakujyamo, ntabwo ari ibindi na bundi buhanga mufite. Noneho ibintu uba ni ukurepeta no gukopera, ukabishyira muri wowe, warangiza ukagenda widanya. Ni umugisha uba waraje. Ni kubona generali cyangwa ukabona runaka ari mu modoka, arimo asambanira mu modoka vibrating, bakamutoraguramo, bakajya kumubika muri military, bakamugarura hirya. Ibyo yarabaye tubireba. Ni nko gufata abo ba minisita bamwe, ukamubona kuko ari bright, asa nk'uwaba umuyobozi kubera gukora za comedy, akajya kwiriza bakamushyira ku ntebe. Iyo ni bya bindi bita ngo umugisha waguye mu mazirantoki. Abo rero niyo chance mufite. Just twe ntabwo twabonye chance yo kwiga. Niba narize nkagarukira muri senior 4, nkuvuga senior 4 nawe bintera umujinya. Oya, baje nayo mu Rwanda bose bandika. Niko bavuga ubundi muri senior. Abantu bavuye Uganda twese dufite senior 4, twihaye amashuri tutigeze tujya aho. Senior 4, senior 4, waje ufite imyaka 15 mu gisirikare, wize ryari? Ngo ryari? Hanyuma rero abo bantu, kugira ngo aka kantu tugakararifayinge, mu by'ukuri reka tuvuge kuri uyu muryango wa Perezida Habyarimana, Habyarimana. harimo Jarike Habyarimana ndetse n'abavandimwe, ugashyiraho na nyina. Aba bantu, isi irebye ubwicanyi buri gukorerwa mu Rwanda, yarangiza ikareba ubwicanyi u Rwanda ruri gukora muri Congo, yarangiza igakompara n'uburyo ki Kagame abantu bamwinginze ngo nave muri Congo akanga, yarangiza igakompara n'uburyo ki Kagame yirirwa ahoza mu kanwa, ndetse n'abandi bategetsi bo mu Rwanda bahoza mu kanwa Jean Luc Habyarimana, urabona ibi bintu atari nko kurota inzozi zitazasohora, byo kuvuga ngo ari kudiringa ngo impunzi ngo idiru. Donc, idiru irashoboka. Aka karirimbo ngiye kuririmba mugafate, mugaterure, muhite mukoherereza afande, mugahereza afande Mbaraka, mugahereza afande Kabare, mugashyira no kuwa Perezida wa Repubulika wari mu Bufaransa. Kuma amashyi gusa gato cyane, nkwereka dore ku mashyi, duha amashyi, duha amashyi. Uriya ninde wazimije itabaza ryawe? Umufaransa ashaka iki muri uru Rwanda? Uriya ninde wazimije itabaza ryawe? Umufaransa ashaka iki muri uru Rwanda? Niba ari amaraso mumumena agahanga agende. Niba ari, iyo ni indirimbo y'Inkotanyi, ni bafande bayiririmbaga. Ariko Inkotanyi zamenye Noneho amaraso ubwo basi. Uwo muntu bavuga ngo umufaransa ashaka iki muri uru Rwanda, iyo message bayishyire nde? Bafande bari mu Bufaransa. Umena amaraso nta kintu wazongera. Ngo bamene agahanga agende. None iyo ndirimbo irangiye, tuhite tuyitura n'abantu, tuvuge ngo RDF ishaka iki muri Congo? Ah, bigahwana. RDF ishaka iki ku Banyarwanda? Ku Banyekongo, kuko iyo nayo niba ari zahabu baba cyagahanga. Akari mu mwagafashe. Umufaransa ngo nibo babiririmbaga, none ibyo barabyibagiwe, ubu bafatanye ku bitugu. Sasa turi abasheri. Turi abashiri. Kubera zahabu. Zahabu. Isaha n'isaha wateraho n'agahanga ukarangira. Kabisa. Ntuzanibukwe, ntazagire n'umuntu uzakwibuka. Ibyabaye, so iyi Kongo tuyipangire neza. Urabona ko Amerika yamaze gusinya amasezerano. Jyewe hano uruhande rwa hano niho hari akantu k'akaboro, nijyo gafite hariya za Rubaya. Nijyo ugomba kuzajya. Reba jyewe, ibindi bireke. Deal, deal, win win. Win. Ariko abantu baribagirwa. Baribagirwa basi. Ariko rero Inkotanyi zibagirwa nabo bagira ngo. Umuvandimwe aragira ati: "Ndabemera cyane kabisa." Natwe tureka tukubwire ngo turakwemera. Hanyuma rero ndagira ngo wenda dutange ubutumwa ku mpunzi. Iyo opposition ihagurutse kurwanya leta ya FPR Inkotanyi, kuko FPR Inkotanyi yo abantu baratatse, barataka, bareka da. Ejo ugasanga umurescapé arapfuye, ejo umuntu uko uvuga ibitagenda agapfa, umupoliticien donc wopoza leta. Kandi burya opposition ni nziza, ni na ngombwa cyane. Iyo udashaka opposition uba uribanda, ubundi uba ukwiye kuva mu bantu, ntabwo uba uri umuntu. Ingabire Victoire baramufunze, bafunze Rashid, bafunze bano banyamakuru ba Cyuma Hasani, ba Theoneste bo mu Bavu, bafunze bande, ba Deo Mushayidi, barafunze, bamariye muri gereza. None bati turanahungeta n'abari hehe, n'abari mu buhungiro. None iyi opposition ni igiki yakora mu mboni z'amaso yawe? Ni igiki donc kwirinda cyane cyane ziriya parasites? Perezida Kagame, ngira ngo bateni yabigarutse, aravuga ati hari abalobbyistes bakomeje kujya baza bacomekereza. Namwe rero mwinjire muri ofisi, buri ofisi yose muyifungure, muyikomangeho, muyinjiremo, muvuge amabi n'ubutindi n'ubutiriganya bukomeje gukorwa n'Inkotanyi, cyane cyane ko burya ntabwo ibintu byose bikorwa ku butaka bw'u Rwanda ariko Amerika yabimenya cyangwa n'ibindi bihugu. Mukomange kuri buri ofisi yose. Ibyo bintu rero reka tubitwarane none no kwirinda bano bagambanyi baza bica, bagira gute, basogota, banagira gute, banashaka n'ibi byose ngo by'amadeal yo kuzana impunzi, kuzizana mu Rwanda. Urabyumva ute mu mboni z'amaso yawe? Sasa jewe reka, uvuze opposition, mbanza gutekereza ku ndi mu Rwanda, ndi mu gisirikare. Ya myaka yose nabonaga abantu bikarakasa, bigaragaza ko ari abanyapolitiki cyane bari hanze hano. Sasa abagabo, ngira ngo uko imyaka igenda, umuvumo wa Kagame ugenda ubafata. Yawe ngo mwagiye muri ibigarasha, mugiye gusaza muri ibigarasha, muzaza muyihe nzira se? Binyuze mu ya demokarasi se, y'intambara, iki? Noneho nabo umuvumo warabokamye, kuko iyo urusivinze umuntu ugutongereye ibintu niwe bikakuvuga ngo ndabistopinga mu izina rya Yesu, ahubwo jyewe ndaje nkurangize aho ngaho, birahita bigufata. Sasa jye nabonaga abagabo.